ikindi harije ntekereza ndakureba ariko Imana yakuremye ikakugira mwiza nubwo ngo Imana wowe kukurema yari ivuye gutembera mu birunga afi ubu ngubu tuvuga ntanga tani anamaze kumupangira gusa amaraso ye iminsi biri yonyine aramaze kunyobwa n'imbwa niba nkuwe kwemeza kugeza impano mu utayitwaye ahantu utanacuye kubishaka surangira iyo wagiye uko byishatse jamanda ngiye ariko nashaka kukumenyesha ko ntitumfunaye ye ntekana utwite Ariko ndi sister wa James nabona muri umuntu wa Jane kuki ariko nyine papa ubungubu nyine nabikemuye nishakiye igisubizo nk'intore humura ubungubu ibyangombwa bya kampani ndabifite mu kiganza hari igicucu nubwo ibyangombwa ufite udafite uburenganzira bwo kumara yaranye n'umwana wakabyaye afi yarakugendeye abaye umwicanyi abaye umugome abaye umugambanyi ako uwe ninde wumvise narije nge ibyo byihorere aho kugira ngo atekereze no kuba yashinga urugo agiye kwishora muri ibyo ngibyo ese ni hehe mama atatekereza kugenda ni iki cyatuma ibyo ngibyo byose bitamurenga maze akigendera mwese mujye kuryama nta muntu ushaka no muri saro mujye vuba kiri inkuru itari nziza mbi cyane benshi intege bishobora gutuma kuri ariya matariki y'ubukurumba niba nari ndazibonye muri iki cyumweru inabanye na cece ko turi buzane deni tugahita dutangira no gutegura ubukwe bwanjye kandi yabyemeye ariko nakiri inkuru mbi kuri we abaye iki kuri cece ntabwo urabimenya oya habaye iki mbwira kereyo sa umaze kwirekera se sa ntakundi umuntu iyo bigenza none ariyakira ubuzima bukabandanya
rumeze neza ariko nawe. Nata tumeze neza nta kibazo. Ahubwo nyine ndagiraga ikibazo kuri wowe. Kuba ubuze mukuru wawe. Numvaga nakubaza twaganira mbese nkamenya ukuntu umerewe. Amenye se ufite ababyeyi se i Burundi mwabanaga n'ababyeyi papa na mama ko tutababonye baza gushyingura baba bahari byagenze bite ari twabana na cece twenyine ababyeyi baritahiye nacyo bituma kubyakira byarangoye cece yari mukuru wanje yari nk'umubyeyi kuri jewe yumvikana muri iyi si niko bigenda n'abandi turi abacumbitsi ujya wibuka uvuka ntabyo uzi uramutse uragahinja guterura barishimye ariko n'abo wakomotseho babayeho babaye uduhinja baratura barishimye n'abo bakomotseho ni uko nguko ku isi ni uko amasekuruza agenda asimburana iyo wavutse mutoke mu nzira ya muntu harimo kuvuka, harimo kubaho neza cyangwa nabi ariko nabyo birahindagurika ntawahora yishimye ntawahora ababaye donc ni gahunda z'Imana ariko buri wese kubaho ni byiza ariko tuba dufite iherezo kugira n'abo dusize nabo bazara donc uruherekane amasekuruza nuko asimburana tuba tugomba kubyakira biragora ariko gake gake tuno cyitabye imana ngo iki cyakoze accident urabeshye impamvu cyo cyaje ibyo byabaye ryari byabire he shinari mu kazi numba babwo no nakuchi ntiki cyo yapfuye yakoze accident ni modoka yarimwe abantu bane ubwo n'umushoferi n'abantu bantu babiri numba ejo nayo nzazi wanyu tukiyereka famille then ku cyumweru bakaza gufata irembo ariko ubwo ngo gufata irembo bizaza nyuma Imbole da imbole. Ya fuwe. Kwe kimana yemera ko abantu bezeri babataha mbere. Bebe basi se bacekinze barebye ko yashizemo umwuka cyangwa n'ibihuha. Cheri. No. Mukaba washizemo byarangiye bavuze kuri radio na televiziyo. Mbwire mu rugo ko ejo ntazaza basi. Niba bari banyiteguye tuzaze nko kwanga. Nzaze next week twamaze gushingura cyece. Mbe ibyo ntago ari byo bibabaje. Cyece ari umuntu mwiza. Sinzi icyo navuga. Nta kibazo uri Imana yasaruye ibyayo cyari igihe cye cyo gutaha gusa cyece twabanye neza yangire neza muri buri kimwe cyose cyashobokaga yakoze buri kimwe cyose duhura bwa mbere ahindura ubuzima bwanjye n'imitekerereze yanjye yahereye ku kantu gato gusa bebe hangane hangane ndabizi icyo cyabaye umuntu mwiza pe kandi imirimo ye n'imujyanye mu ijuru w'Imana niko yabishatse sibyo cyo nyeguriye kampani ye akaba apfateranye no ku bukwe bwe Imana kuki wabyemeye ko cecata basi yo mwamwarahuye ukamusuhuza
Mane wakiri ubugingo bwa Cece. Papa tubakirize iki? No ibi byo kunyakira ntago ari byo ngiye nyeneye. Ngije kukubaza byakugendekeye gute? Uko nundi bagendekera. Kandi bagendekera. Nuzi si wendi kubaza urimo bangaye. Ni wowe nshaka kumenya ibyaha abo bana ntago mbazi. Papa ariganisha mu kwansuye. Usko ari umubyeyi wanyine nsigaranye. Ubu se urabona utarasebeje umuryango ukabyarana n'umugabo tutazi tutazapfa tunabonye. Ariko nabyeyi nabiteguye. Umubyeyi wabiteguye? Yego. Umva. Urabona utaraduhemukiye. Ni gute umuntu nkawe wifata akabyara nta mugabo afite? Reka papa, umugabo ntabwo aricyo kibazo. Ntabwo umugabo namubuze, ibyo nagiye kubyara nabipanze. Reka mubwire. Umwana wagombaga kumukuramo, ukayikuramo. Iki se utangajwe ni iki? Kubyumva neza. Umuryango ugatera no kugushakira umugabo mwiza kandi ufite n'amafaranga. Wowe ngo nzi kubyara gusa. Gusa ishema ry'umuryango ryari kubiriye. Ngiye nzi ko nakuyemo inda. Mama Teta, nibiba byoroshye. Biravuna mutima bikagorana ariko haragira igihe ukabyakira. Ariko uko bivutse kandi ndagushimiye. Hari igihe umuntu aba ari wenyine akiheba, ariko iyo abonye umuntu baganira bakayaga ibintu bimwe na bimwe arumva aruhutse ku mutima. Rero ndagushimiye cyane kuba uje kunyihanganisha. Ukuri hari ejo bifashije ku mutima wanje. Humura ndahari n'ubundi nzakomeza mvuge hafi. Ntukagire ikibazo, ndi umubyeyi, mfite Teta, mfite n'abandi. Humura, komeza. Nta kibazo. Imbere ni heza. Murakoze. Nanjye ndabyizeye. Rero ndi hafi gusubira mu rugo. Tuzakomeza tube kumwe. Aho wihuse? Maze hano iminsi. Ndabona baransanze ariko bibaye ngo niba mu rugo naho hari ibindi biba bipfa kandi turanateganya kuzaza mu mujyi nawe n'ubugihari. Tuzakomeza. Nta kibazo, byari bimbabaje kuko nari ngiye gusigara jenyine ariko ntacyo. Urakoze cyane. Tuzatamukirize. Teta na papa Teta nuko ntabaze ko ndifuza kubamenya. Kandi karibu cyane. Ni ukuri gahanya mwiza ntiyumve ko ari nk'uwanyu. Bebe, please mbambwire byabaye byandi byabereye he? Ndananiye kubyakira no kwiyakira kuko bamwe ko nta wundi mutabazi nashiraho mu bantu bari kumwe mu modoka we yahise ashira mu mwuka mbere y'abandi b'abantu bambwiye se bazazana b'abarundika ngabo ngo imodoka tutigeze tumenya ngo yaje kubafata ku mupaka irambwiye ko ari imodoka iri buve mu Rwanda ikajya kubafata ku mupaka yagiye kubafata rero ngo bageze mu nzira kuri akisida icyo cyahita ashira mu mwuka we yapfuye. Biragoye kubyumva ni ukuri. Gusa igishoboka nakubwiraga ko ejo bitazakunda kuko naza mu rugo. Ibyo ntabwo ari byo bibabaza. Ikiriho ngiye kujyaho na mane ku murambo wa Cece. Turajyana nagutsika. Turajyana. Ntabwo tuvugana byinshi ariko icy'ingenzi ni kimwe. Icyese vuga vuba cyangwa ureke kuvuga kuko njye nishyuye izindi gahunda. Ndabizi ufite gahunda yo kwica Tania. Izindi bana ugira amahirwe kuko wakunzwe na Afia nawe ubundi ubuzima bwawe bwari kuba buri mu kaga. Bro, nkubwize ukuri sibyo?
aho kwica Tanya n'umwana wanjye wampera sibyo ntabwo ibyo nabyihanganira biza Kevin reka nkubwira akantu kamwe mu buzima sinzigera nibagirwa uwo mubwawe wankoreye gusa mfite amahirwe y'uko hafi yakuvuganiye nawundi nawe rwose nari kugushyira hasi basi mbabarira umpa amahirwe yo kwitwa umupapa bwarimo sibyo kubera kuri iki se wowe gusa Kevin reka nkubwire ikintu kimwe mu buzima bwawe ujye uhora utekereza kuri Afya kuko iyo utagira Afya agatwe kawe kaba kari hano ku ntoki zanjye really ikindi kandi nakubwira njyewe ni uko ugomba gupfa arahari kandi Tanya sinzigera mwihanganira ku makosa yankoreye okay umva rero nkubwire for real ntabwo ushobora kunyicira umwana na Tanya nkureberera icyo gihe tuzarwana Kevin ubu nahita nkumena inzoga ukagotwe nka kamanya ntabwo ndi ikigwari yewe nzagwanirira umwana wanjye ntabwo mwamwe mu rwanira se urinde wowe zana hano toka toka zana hano twumvikane Kevin si twari inshuti nge nawe he chajo urerenze mana yanjye cyakoze watanga misi yawe ha wowe nukuri ku Imana ibyo ni ibintu byoroshye ndemeze nk'urupfu ikintu nshaka cyari cyo cyose nashushoka byose mpaka nkigezeho none se ubundi banze umbwire kwanza umva umbwire daze dukuntu byagenze kugira ngo dokumenti zibone byagutwaye nk'imyaka ingana iki kuko nzi kuko ari agatipe katoroshye pe uriya mutipe nubwo mupinga ko ndabizi ko afite mu mutwe hazima byagenze bite umva asti ni ibintu byoroshye nenzo dokumenti zibitse icyo nashaka cyane no kujya mbone adahari gusa none amahirwe sigashambure yifunguye ikintu nakoze nese ngenda ndabifata sora koze sinzi kunza gushimira pe ubwo ikintu nsigaje ngiye kurwana intundura paka nisubije kampani yanjye shere graves tujyana tunyanga twinshi urumva diri yaba ari yanjye mbafite kubijyamo kubyarenda koze kandi urabizi nzahita nkubwira manager niko bimeze reka ubwize ukuri nta tipe nagoroshe ni umunyabwenge cyakoze ikintu nakugiraho inama ni uko wabanza ukamurangiza ukamuvana mu nzira hanyuma ubundi ibintu byose ukabisigarana shaje ibintu byo kwica rwose bubiretse abapfuye barapfuye ibintu byo kwica byarangiye nta bintu byo kujya kumena amaraso ngo rwose narakarabye ubundere aho ubere igicucu nawe ngaho ubundi oya shaje nese ni igicucu gute urumva ari cyo cyonyine cy'ingenzi kuko nutabikora bizarangira wicujije sinshobora kuba byangirije nahabonye ariko urabyibuka ukuntu nari meze ngaho ibaze umunsi uzarangira mu muki rwose ngo yagutanze cyangwa se nimba ari igereza ugasanga n'urimo aya jo cyangwa se nange ntabwo ndi igicucu hari ubundi byo nzakoresha ariko ni byo kwica rwose oya nzamwishorera nzamujyana gake gake ariko nzamugeza cyo okay ufite kubyitonda gusa ngo icyo nagomba gukora naragikoze ariko ibyo kuvuga ngo ndaza mpe manager shaka ntabwo byakundira bizi mba mfite game nyinshi mba ndi gukina usubye ko vanga ndashaka no kuba nigiriye mu rugo gusa sha warakoze ntabwo utagize ubu ntacyo nagushinja rwose ntacyo nanjye ntakora ku bwawe nzabikora n'ibindi hari igihe umuntu yihishema we ku giti cye ariko akanarihesha n'umuryango ubu se w'umuryango wesheje irihishema oya njye si uko biri rero wowe si uko biri ntabwo njye ari uko biri rwose nabyaye nabiteguye umwana n'umugisha wanjye kandi ni ishema ry'amaraso yanjye kuko ni njye wamugiriye kubisa okay ni ibintu byoroshye cyane icyo kintu njye kubwira ugifate mu mutwe sinshobora gutera inkunga umukobwa wigize ikirara nkawe papa reba igihe waziye ntabwo ushaka kundebera umwana ahubwo uraza umbwira ngo ndi ikirara ubwo se noneho umusaza we wigize ikirara we bigenda gute okay nimba ari ibyo ngibyo nzanira umwana mufate muterure ndebe ko ari na mwiza ushobora kubarana dupfunyikiye ukazana umwana utari na mwiza urabizi umuryango wacu avuka abana beza wowe ukazana umwana uri aho gutyo gusa wasamye gusa nta kindi ane zana umwana asuze sekuru ngo nde byanahagarara urumva byarahagaze nta mwenge nyikugirira okay ibono mana uri bono toka okay thank you umugore ayo magore uri kuratisha no way yumva nkubwire wowe
wibeshye nanjye nahaguruka nka mu rwanirira uranyumva umva nkubwire njewe niyo wagira uti nje nzahaguruka ndwanirira umudamu wanjye n'umwana ayo Calvin man umva umva bro ndabona nagucapa man nagucapa muri aka kabari ka Riverside baraze nk'umukire undusha undusha imbaraga bro ndushimbaraga man iri Riverside banze n'umukozi ndakutikura please ndekura ndekura ntakwandagaza bamunyiza baba we bakunyiza ubwo bw'amagama umva haje umva bakunyiza nakuvuna none se muziranye oh bebe uyu nguyu n'icyanye kuva kera Fiona siko atagi bwami tubeshwa byinshi anete nishobora wagute oh Fio uyu ni we nakubwiye mbyari imfura yanjye kandi turi no kwitegura kubana deja siko posibile papa wa Fio ufite umugore nubwo tutazi amaze iminsi aherereye anete twavugana hanze gatoya it's okay yeah,